amazina nitwa Nzitonda Iridefonse, itorero Igasiza Rokari ya Rugamba. Tukaba tugiye kuganira ijambo ry'Imana ritubwira ngo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera. Iri jambo tubona ritubwira gutsindishirizwa ubwaryo risobanuye ko byanga bikunda kugira ngo haboneke utsindishiriza nuko haboneka nuba yatsinzwe. Gutsindishirizwa rero bisobanuye gutsinda ariko wari watsinzwe. Noneho ikibazo twibazaga ni iki ngo mbese utsindishirizwa ninde kandi utsindishiriza ninde? Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26, umuntu wari ufite imico myiza asa n'Imana kandi afite ishusho y'Imana, tubona ko yaje guhabwa isuzuma rishobora kumugerageza kugira ngo bigaragare ko ashyitse. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri uhere ku murongo wa 16, niyo yahawe itegeko rimwe ryamubwiraga ngo mu biti byose byo muri ingobyi wemererwa kurya ku mbuto zabyo uko ushaka, ariko igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Tubona muri icyo gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya 3 umuntu asanzwe n'inzoka. Iyo nzoka ishushanya Satani ubwe kuko niwe wayikoreyemo. Arangije abwira wa muntu ngo burya ntabwo Imana ibifuriza ibyiza, aho twasobanuye ngo igihe cyose Satani yashoboye kugushidikanisha ko Imana itagukunda cyane, kandi inyandiko iri kutubwira muri Yohana 3:16 ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Igihe cyose Satani ashidikanishije mwene muntu ko amukunda cyane, ko Imana imukunda cyane, byanga bikunda aba yahushije intego yo kuzagera mu ijuru no kuba umukristo mu isi. Icyo Satani rero yakoze, yabwiye umuntu ngo burya Imana yabahenze ubwenge, yarizi ko umunsi mwakiriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana. Aho twasanze tubona ko umuntu akimara kurya kuri icyo giti ntabwo yahinduwe nk'Imana koko. Umva, Satani ni umunyabinyoma kandi ni se w'ibinyoma. Ahubwo ishyano ryagwiriye umuntu akimara kurya kuri icyo giti, umusabano afitanye n'Imana wahise urangira. Umugore byamuhereyeho yagomba kubyara atarushye, atibaza uko abana be bazabaho. Nta bibazo na bike yagombaga kugira byerekeranye n'ubuzima bwa hano ku isi, ariko byasoreje mu kujya munsi y'umugabo aho yari aringaniye nawe. Arabwirwa ngo noneho azagutwara, ikindi amakene yawe yose niwe uzayatura. Umugabo nawe yahuye n'ishyano, yagombaga kubyarira mu isi, akazakora uturimo tworoheje tw'igororangingo gusa, ariko uyu munsi arabwirwa ngo gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, ikindi urinde usubira mu butaka, uri umukungugu nimo wavuye kandi nimuzasubira. Bose bahita bahura n'ishyano ryo kuzajya barakurwa muri uyu mubiri, aho umuntu ajya wuvama adashaka. Mbese uko tubyumvise, ibanga inzoka yari ibabwiye ryihishe mu giti cyabuzanijwe bararibonye. Uko niko Satani ashuka abantu muri ino minsi, akabizeza ko nibatumvira iby'umutimanama uhano babwira, bakanyuranya n'iby'Imana ishakaho gato gusa, amaherezo bashobora kuzahirwa kandi bagakomeza no kuba b'Imana.
ariko uko tubibonye arabeshya. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 15 tubonamo umuntu atsindishirijwe. Intambwe ya mbere yagizeho gutsindishirizwa akaba ari uko Imana yahise ivuga ko binyuze mu rubyaro rw'umwana w'uwo mugore ari we Yesu izatuma amaso ya mwene muntu ahweza akamenya yuko ubucuti Satani yari yamugira ubwo yamusangaga muri Edeni nta mumaro bufite, ahubwo ari ubushukanyi, ahubwo akamenya ngo urukundo rw'Imana itanga umwana wayo rurakwiriye gutuma abona Satani neza uko ari, maze aho kugira ngo acudike n'umwanzi ahubwo agacudika n'Imana, uwo mwana w'Imana agatuma habaho urwango. Urwo rwango nguko urukundo rwari hagati y'umuntu na Satani rwatumye yica amategeko y'Imana, niko urukundo umuntu agomba kugirana n'Imana n'urwango agomba kugirana na Satani. Azanga gukora ibya Satani ahubwo agakora iby'Imana ishaka. None iyo Yesu ataza kuboneka byanga bikunda umuntu yari gukomeza kuba inshuti y'umwanzi. Ayo magambo yo ndayasoma hano mu gitabo cyo kugana Yesu ku cyigisho cya 2 hatubwiraho aya magambo ngo mbere umuntu akiremwa yari yahawe imico myiza n'umutima uhuguka, nta nenge yari afite kandi yashyiraga hamwe n'Imana. Ibyo yatekerezaga byari imbonera kandi ibyo agamije byareraga. Ku ipaji ya 13 yo kugana Yesu mu gitabo cya mbere. Ariko kutumvira niko kwatumye imbaraga ze zishira, maze kwikunda gusimbura urukundo yakundaga Imana. Umutima udeburwa n'ibicumuro bituma buri uko yakwitsindishiriza ubwe ngo aneshe ibibi, aba imbohe ya Satani, kandi rero yajya kugumya kuba yiteka iyo Imana itamugoboka ngo imuhagarareho. Imigambi y'umushukanyi yari yo kugwabiza inama Imana yari ifitiye umuntu ikimurema. Icyatumye Satani yuzuza isi agahinda n'umuze kwari ukugira ngo abiherereze ku Mana ngo niyo yabiremye. Iri jambo muryumve, hirya yo gucumura ngo yabaye imbohe ya Satani, kandi rero yajya kugumya kuba yiteka iyo Imana itamugoboka ngo imuhagarareho. Ariko ushobora kwibaza uti mbese iyo umuntu abimbohe ya Satani byari bitwaye iki? Turareba icyo byari bitwaye. Bwa mbere rero gutsindishiriza kw'Imana kwagaragariye mu Itangiriro 3:15 ubwo yemereraga umuntu ko igiye kuzashyiraho urwango hagati ye na Satani. Ikindi wasomye Itangiriro 3:21 naho haratubwira ngo Uwiteka Imana iremera umugabo na wa mugore imyambaro y'impu irayibambika. Aha akaba ariho twabonye isezerano rikomeye yerekana ko uriya muntu mu kwizera ntabwo yarebye uruhu rw'intama yambaye, ahubwo yarubonyemo icyitegererezo gifatika, kuko intama ariyo yambitse umuntu kandi atariyo yacumuye. Yabonyemo umwana w'intama w'Imana utagira inenge, uzakiranuka agahanwa mu mwanya w'uwakiraniwe ari we muntu, maze wa muntu akagaragara imbere y'Imana nk'ufite imico myiza, kandi ari we wari waragomye ayiheshejwe no kwizera uwakiranutse kumwe. Umuntu nguko yatsindishirijwe, kandi nawe icyo yari asabwa muri uko gutsindishirizwa ni ukwizera, nk'uko twabibonye mu Baroma igice cyaho cya 3 uhere ku murongo wa 21 ngo yabibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. None mbese uriya muntu icyo asabwa kugira ngo nawe ahabwe uko gutsindishirizwa cyangwa se akwakire ni ukuhe? Icya mbere nk'uko tukibonye ni ukwizera. Ariko si yo yizeye, yizera iki? Turavuga ngo
agomba kubanza yamenya ngo Yesu yaje mu isi ari umukiranutsi, avukira mu rugo rwa gikene, yaravuye iwabo w'ubwami busumba ubundi, avukira mu isi y'umuruho, yaravukiye iy'amahoro n'umutekano biba, avukira mu ngorane n'ibibazo n'intambara n'inzangano n'ibyaha, aho yari amenyereye kuba ahantu hakiranuka honyine, aho yubahwaga n'abamarayika bose bo mu ijuru bakamupfukamira, aza gusuzugurwa biri hasi cyane n'abantu yiremeye, abo yabumbye aba ari bo basigara baramucunaguza, kugeza ubwo bazaga bakamutega imitego batazi ko bari kuyitega Imana yabaremye, kugeza n'igihe mu gihe cy'umubabaro we ngo byageze igihe bajya baramukubita ngo bakavuga ngo ngaho fora ninde ugukubise. Mu magambo dusoma mu cyigisho kivuga imbere ya Ana na Kayafa mu wifuzwa ibihe byose, harimo amagambo akomeye ngo igihe yari ari muri urwo rugo bamukoreye ubugome bukomeye, ngo bubaho ubwo ari bwo bwose, ngo ariko ikintu cyamushenguraga umutima ngo ni ukuba yari azi muri we ko afite ubushobozi bwari batira abo bose mu mukungugu. Ndagira ngo namwe mubitekerezeho neza, uyu munsi polisi nk'ibishinzwe ije ikavuga ngo mwese tubone iminwa iri ku itaka ariho mwaryamye, wabikora nta mpaka? Ndabeshya? Ariko umwana aje uri nk'umugabo akagutunga urutoki mu menyo, ntabwo wapfa kubyihanganira. Kandi polisi ni umuntu na wa mwana ni umuntu. Noneho murebe ibyabaye kuri Yesu, we wubahwaga n'abamarayika. Uwo marayika mu gukiranuka no mu gukomera nta muntu n'umwe umwigejejeho, ariko arangije ku bantu bavutse ari abanyabyaha abari bamucunaguza, ariko yanga gukora ikosa na rimwe ryo kwirwanaho kugira ngo atazareka gucungura mwene muntu. Noneho gutsindishirizwa ijwi riramubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. None impamvu ibuza abantu kwizera uwo mwana w'Imana yo yaba ari iyihe? Nshaka gutanga urugero rumwe kugira ngo murwumve tugaye kutizera kwacu. Hagize umuntu umwe mu isi ukaba udafite aho gutura, ukaba uca inshuro, mujya mubona ko hari abantu turi kubakira inzu muri ubu butumwa, mbese iyo muyirangije kuyubaka uwo muntu aranezerwa, uwo muntu aranezerwa cyane. None mwubakiye umuntu, noneho ntumwubakiye ahubwo uramutunguye ntanzagira, urangije uragiye uramubwira ngo ngiyi nzu, reka mbivuge ngo byashoboka ikaba irimo umuriro n'amazi, ariko watarotaga kuzatunga inzu mu isi. Kamubwira ngiyi pariseri hagitari uzajya urakoreramo ubuhinzi bwawe, ngaya amahagitari 2 uzororeramo inka, ahasigaye ngizi n'inka zizaguha ifumbire kugira ngo na ya hagitari 1 y'ubuhinzi uzayikore neza. Nguru n'urushoro uzakoresha. Uwo muntu harimo akanya gato yagukenera ukabura. Igihe cyose yakwifuza ngo ndagukeneye ko ngujyana aha, ko tujyana aha, ndahamya ndashidikanya ko nta wazamura intugu ngo avuge ngo ntabwo turi kubyumva kimwe. None iki Imana yadukoreye kirenze icyo. Mu nyandiko ibyo utunze byose bikomoka mu maraso y'umwana wawe. Ubuzima bwawe ufite bukomoka muri ayo maraso.
none imana yadukunze urukundo rwa cyane, yego, ariko se none ni kuki abantu bashidikanya urwo rukundo rw'Imana? Ibyo bitera Imana ishavu n'agahinda. Icyo usabwa cya mbere rero kugira ngo utsindishirizwe ni ukumenya ngo burya Imana yankunze urukundo rukomeye bituma itanga umwana wayo kugira ngo mbeho. Umaze kugira uko kwizera, hari ibindi usabwa. Icya mbere, ugomba kubanza wareba uko wahemutse, uko wagize kutizera, uko wagiye ushidikanya urwo rukundo, maze ukareba igiciro Imana yatanze ukigaya. Icyo nicyo bita kwizinukwa. Iyo umaze kureba ibyaha wakoze uri kubikorera uwakugiriye neza, mbese byahwana na wa muntu washyizwe mu nzu agahabwa hegitari 3, agahabwa amatungo, maze umwana wa muntu yaza gucumbika akamwirukana, ejo akamenya ko ari we yaraje hanze. Yababara? Nguko uko umuntu amenya ngo ubugome bwose yagize yabugiriye umuntu, yabugiriye Imana yamukunze urukundo rukomeye cyane, ngo Imana igiye gutanga yari ifite byinshi yatanga, ariko itanga igihenze cyane. Nubwo wa muntu aba yaguhaye bya bindi, we ntabwo aba yaguhaye ibye byose cyangwa se bihenze cyane. Ngo igihe Imana yari itanze umwana wayo, nta na kimwe yari yisigarije. Kandi ubimenye ngo inyandiko iravuze ngo niyaba umuntu umwe gusa wari kuzarokoka, Imana yari gutanga umwana wayo kubwo gukunda ikiremwa muntu. Uwo muntu ni nje rero uje uravuga ngo uwo muntu ni nje. Noneho were kubona ko Imana yabikoreye benshi, ahubwo ubone ko ari wowe yabikoreye, maze ugirana ubucuti nayo, nawe uyizere. Umaze kumenya icyo rero, nawe uramenya ngo ubuhemu bwose nagize burya nabugira inshuti magari imeze itya. Ibyo nibyo bigutera kwizinukwa. Ndasoma isomo rimwe dusoma muri Yobu. Turi buze kurisoma muri Yobu, igice cyaho ni cya 42. Turasoma duhere ku murongo wa mbere, turebe icyitegerezo cy'umuntu umwe wavuze iryo jambo, amaze gusobanukirwa n'ubugiraneza bw'Imana, nawe yari ari kwigisha impaka. Turasomera ijambo riratubwiye ngo, maze Yoba ati, nzi yuko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Iti, uwo ninde uhisha inama kandi atazi ubwenge? Yobu ati, nicyo cyatumye mvuga icyo ntazi, n'ibintu byandenze bintangaje mbivuga ntabizi. Noneho umva ndakwinginze, ngiye kuvuga, ngiye kukubaza, maze nawe unsubize. Ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arakureba. Nicyo kinteye kwizinukwa, nkaba nihanye nigaragura mu mukungugu no mu ivu. Uyu Yobu akimara gusobanukirwa n'amagambo yari yavuze, hariho ibimuyobeye mu bigeragezo bye, ngo akenera kubaza Imana, ariko Imana irangije kumuha ibibazo no kumwereka ko yari yibeshye, nawe aravuga ngo nicyo gitumye nihana. Icyo Yobu yari yakoze ntiyari yibye. Namwe muzabona ubuhamya bwe yari yatanze, ntiyari yarigeze ariganya, ntiyari yarabeshye. Yewe inyandiko iravuga ngo yakurikiranaga n'urubanza rw'uwatazi, kandi aravuga ngo imfubyi, umupfakazi, indushyi, ikiremwa, impumyi, bose baririmbaga indirimbo zishimwe ku bwe. Ariko gatoya gusa yibajije ku byamubayeho, bigasa naho byabaye Imana itari kubireba. Imana nayo iraza imubajije ibibazo, aravuga ati, ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arabyitegereje. Nicyo gitumye nizinukwa, nkaba nihanye nkigaragura mu mukungugu no mu ivu. Noneho
buri muntu wese arasabwa kureba ibyaha yivugurusemo, yamara kubyitegereza akitegereza n'uburyo yabyivugurusemo ari guhemukira uwamucumitiwe, n'uburyo yabyivugurusemo ari guhemukira Imana yamukunze urukundo rutangaje, n'uburyo yabyivugurusemo ari kwigirira nabi. Uko ibyaha byose igihe cyose bigira ingaruka, maze ibyo nawe bikamutera kwizinukwa. Ibyo ntabwo nditindaho. Ubwo agomba kubanza yiyumvisha neza uburibwe bw'icyaha. Ibyo nibyo bitera kwihana nyakuri. Hirya y'uko kwizinukwa birasabwa kugira ngo umuntu yihane. Tubona icyitegererezo cy'umuntu wihanye muri Zaburi ya 51. Uyu ni umwami Dawidi, uwo Imana yari yarebye imushimira kuba uko izamuyobora azabyemera n'igihe ateshutse agahindukira by'ukuri. Dusoma muri icyo gice cyaho cya 51 tugasoma umurongo waho. Ndahera ku murongo waho wa mbere. Yaravuze ati, Mana umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye, unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye, kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Nakoze ibyangwa n'amaso yawe, byabereye bityo kugira ngo uboneke ko ukiranuka n'uvuga, kandi uboneke ko uboneye n'uca urubanza. Yongera kwiyemera avuga ati, dore narembanwe gukiranirwa, mu byaha nimo mama yambyariye. Uyu ni Dawidi amaze kumenyeshwa amakosa ye. Ndagira ngo mwumve itandukaniro rya Dawidi n'imiterere yo muri iki gihe. Dawidi igihe yasangwaga n'umuhanuzi Natani akimara gucyura muka Uriya, ntabwo yigeze agirana ikibazo na Natani wamusanze. Nta nubwo yamubajije ati ibyo wabikuye hehe. Ubwo yarebye ibyaha bye maze arabyihana. Muri kino gitabo haratubwira ku ipaji ya 17 ngo kwihana rero ni ukubabazwa n'ibyaha no kubicikaho, ariko ntawareka ibyaha atiyumvisemo ububi bwabyo. Kubicikaho byanikize ntibyatuma duhinduka by'ukuri. Noneho biragaragara neza ko abantu bagiye kwihana ibyaha bagomba kuba bafite imbaraga ibibemeje, atari ukubikora kugira ngo yikiranure n'abantu, ahubwo aba ari uko abanje kureba uburemere bw'icyaha ubwacyo. Kwihana ni ukubabazwa n'ibyaha no kubicikaho, ariko baratubwiye ngo ntawareka ibyaha atiyumvisemo ububi bwabyo, kandi kubireka byanikize ntibyatuma duhinduka. Ubwo impamvu umuntu yihana ingeso uyu munsi, ejo ugasanga ari wa wundi, kandi bayimwemeza uyu munsi abanje kuburana, n'ejo bundi bakayimwemeza yaburanye. Ubwo nuvuga ko ya ngeso atarakamenya ububi bwayo, kandi ububi bwayo uko atari yabumenya, ikibazo ni uko atamenye urukundo Imana yamukunze, atamenye uko Yesu yamwitangiye. Nayo yaza kubimenya yari kumenya ngo yangeso ayisubiyemo, burya yacumuye, kandi uko gucumura kwababaje Imana na Yesu wamucunguye. Ibyo bikamutera kwizinukwa no kwihana. Muri kino gitabo tubona neza ko kugira ngo umuntu yihane
ni imbaraga ikomoka ku Mana itanzwe n'umwuka w'Imana, na niyo mpamvu igihe cyose umwuka w'Imana umuntu awukundiye uramuresha ukamugeza ku mukiza, ibyo akaba ari byo bimutera kwihana. Iyo nzira imwe rukumbi rero abantu bamwe barayirengagije, kuko uyu munsi hari igihe umwuka w'Imana akubwira kureka gukora icyaha ukamunenera, yaguhatira no kukihana ukavuga ngo nzaba ndakihana ikindi gihe. Uyu munsi urabe maso umenye ngo uwo mwuka w'Imana uko yagusanze uyu munsi hari igihe byazatinda ejo ntagusange. Noneho rero iyo nagusanga uyu munsi ntugatinde kumvira iryo jwi. Ikindi umuntu asabwa kugira ngo ababarirwe nuko yatura ibyaha bye. Iyo umaze kubyihana urabyatura. Muri iki gitabo cy'urwa mbere rwa Yohana igice cyaho ni icya mbere, umurongo waho ni uwa 9, hatubwira aya magambo hati, ariko ndahera ku wa 8: nituvuga yuko ari nta cyaha dufite tuba twishutse, ukuri kukaba kutari muri twe. Ariko nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi ukiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Nituvuga ko ari nta cyaha twakoze tuba tuyise umunyabinyoma, kandi n'ijambo ryayo ntiriba riri muri twe. Umaze kwizera, ubwo niko gusobanukirwa n'ubuntu Imana yamugiriye akabukerensa, arizinukwa. Hirya yo kwizinukwa arihana mu mutima we akanga cya cyaha. Amaze kwihana biramusaba kwatura ibyaha bye. Mu yindi mvugo baravuze ngo ni ukuvuga ibyaha byawe. Ndasoma iri jambo riri muri iki gitabo cyo kugana Yesu, ku ipaje yacyo ni iya 28. Haravuze ngo imigani, ubwo murasoma 28:13, utwikira ibyaha bye ntazagubwa neza, ariko byatura kabiri karababarira. Ibitera Imana kutubabarira ntibiruhije, ni ibintu byoroshye kandi birakwiriye. Uwiteka ntatubaza amananiza ngo tubone kubabarirwa ibyaha. Ntidukwiriye gukubita urugendo rurerure rw'agahanyu no kugwa agacuho cyangwa kwihotora kugira ngo Imana yo mu ijuru ikunde kutwitaho, cyangwa kwihongerera ibicumuro byacu, ahubwo uwatura ibyaha by'akabireka niwe ubabarirwa. Ndasoma hepfo ku isubi yaho ya 3: abaticisha bugufi imbere y'Imana ngo bemere ibicumuro byabo baba batarashikira amendezi yo kwikiranura. Niba twayihana ibyaha byacu maze hanyuma tukicuza icyaduteye kubyihana tukigaya, tuba tutigeze gushaka kubabarirwa by'ukuri. Niba tuticuza by'ukuri nta mahoro y'Imana twabona. Impamvu imwe rukumbi yatuma tutababarirwa ibyaha twakoze nuko twakwanga kwicisha bugufi no gukurikiza uko ijambo ry'Imana rivuga, kuko ari ryo rigaragaza neza inzira ya ngombwa umuntu anyuramo yicuza. Iri jambo murikurikirana. Impamvu imwe rukumbi yatuma tutababarirwa ibyaha twakoze nuko twakwanga kwicisha bugufi no gukurikiza uko ijambo ry'Imana rivuga, kuko ari ryo rigaragaza neza inzira nziza ya ngombwa umuntu anyuramo yicuza. Ndagira ngo tubanze tuvuge iki ngiki. Umuntu iyo amaze gukora ibyaha, akenshi hari igihe agira ingorane ebyiri. iya mbere ni uko abantu bibwira ko igihe ibyaha byabo bimenyekanye aribwo baba bari mu kaga. Ibyo muzabibona ku bantu bamwe, ugenda ukamubwira uti ariko ko nkumvaho ibi ngibi ni ibiki, agahita akubwira ngo ninde wakubwiye ibyo. Ubwo ikibazo afite ni ukuba hari uwabivuze
ntabwo ikibazo afite ari ukuba bifite, ariko si ingaruka z'ibyaha kwa ari urupfu. Ubwo umuganga, murebe ishyano abantu bagushije, umuganga waza akakubwira ati ufite iyi ndwara kandi izakwica, wamubwira ngo wabikuye he? Ahubwo reka nze mbabwire ukuntu abantu mu kwizera ari imvumo. Iyi ndwara yawe idasobanutse muri dispensaire, ujya muri hopitali y'akarere, byakwanga ukajya ku bitaro bikuru. Ku bafite ubushobozi bagera za Roi Faisal, bagakenera kunyura mu byuma bikomeye birimo za scanner, aho kwisuzumisha biri bugusaba amafaranga arenga ibihumbi 100. Uko mubikurikirana, kwisuzumisha indwara yanze kugaragara birahenda cyane. Kandi umuntu ariyemeza akavuga ati, n'abarwayi bamwe mu bo tujya tuvura, hari uwo wumva ari kuvuga ati none nafashwe ntyamfatwa ntya, none ubwo iyo ndwara ni iyihe? Ayo matsiko akaba agenje ati akaba yafite. Ariko umuntu urwaye indwara igiye kuzamuhitana y'ibyaha, ahita abona umuntu nk'umwanzi uje kumubwira ngo hari icyaha, kandi aho nta nubwo ari kumubwira. Mwumve ya mahirwe abantu bitesheje, uri kuza ari kukubwira ngo hari indwara y'icyaha, uhangayikishijwe n'iki? Ko n'umuti uhari. Ko hari ubwo ujya gutanga 120 ngo unyure muri sikaneri, aba barakubwira indwara, ariko yamara no kuboneka ntibayivure. Umuntu umwe yigeze kumbwira, hari ibibyimba abantu bajya barwara hafi y'ubwonko, aho muri ibi bitabo biciriritse ntibajya babibona, ariko baravuga ngo naho babibonye, ubwo yatanze menshi kugira ngo babone icyo kibyimba, kandi bakamubwira ngo amahirwe yawe ngo tukubage, n'amahirwe baha nyir'umurwayi bakamubwira ngo gukira 2 ku 10, gupfa 2 kuri 90, ariko ajya yemera bakamubaga. Suwizeye 10 ku 100, ubwo afite ibintu bifatika. None kw'indwara y'icyaha umuti wayo uyikiza 100 ku 100, ufite impungenge ki ko yagaragaye? None abantu nta kwizera bafite. Iyo niyo ngorane iriho. Ubwo buri kubwira umuntu ngo ngwinukire, indwara yawe ngiyi, umuti nawe urahari, wakavuga ati umuti uri gushaka kumpa ndi kumva ahubwo ari wo wanyica. Muri kino gitabo ndasoma muri iki gitabo cy'ukuri kweza mo aya magambo, ariko mubanze muzirikane iri jambo turiho ritubwira ngo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kugenza gute. Niba ari kubwo kwizera, utagize kwizera uko gutsindishirizwa ntiwazagushyikira. Kandi ukwizera wagize niko kugutera kwizinukwa, kukagutera kwihana. Ndasoma iri jambo, baravuze ngo ku ipaji yaho ya 69, uwitwa Yeremiya we yavuze aya magambo 31:19 ati, ni ukuri namaze guhindurwa ndihana, kandi namaze no kwigishwa nikubita ku matako, naramwaye ndetse nkorwa n'isoni, kuko nari mfite umugabo w'ubusore bwanje. Hano ku ipaje ya 71 hatubwirira ijambo
ibisabwa kugira ngo umuntu ababarirwe n'Imana ntibiruhije, birumvikana kandi birasobanutse. Ibisabwa kugira ngo umuntu ababarirwe n'Imana ntibiruhije, birumvikana kandi birasobanutse. Dusoma amagambo yo muri Zaburi 32 umurongo wa 5 akavuga ngo nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye, naravuze nti ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe nkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Noneho mbere yuko utarakatura cyangwa uvuga ibyaha byawe, byanga bikunda ntabwo uba witeze kubabarirwa, ariko iri naryo turarijyaho. Mbese uvuga ibyaha bye wabivuga ate? Nta bantu bagomba kwigira injiji. Niba muganga akubwiye ngo ibi binini binyobwa mu gitondo, saa sita na nimugoroba, n'abakecuru barabimenya, ntihakagire ukina ku bugingo. Niba akubwiye ngo urushinge uzajya ujya kurwiteza 3 mu cyumweru, icyo gihe ntukica. Ariko ni kuki umuntu yirimagiza agahangara agiye kuvuga ibyaha, yibye ibigori, nuko arangiza akavuga ngo nageze ku murima ngo nuko ndifuza ngo ndebye ibigori. Yarabyifuje cyangwa yarabyibye? Ni kuki umuntu ahangara yajya kwatura icyaha cyangwa kukivuga, akagenda ari kuvuga ngo nta kundi nari nabigenza, nuko hasigaye ndacumu. Ubwo mbese bikagaragara ko yemeje ko hari inzira zagera anyuramo byanga byakunda agacumu. Ubwo Imana iba yaratanze umwana wayo gute? Kandi yitwa ishobora byose, kandi iravuze ngo kugira ngo umwizera wese atagenza atarimbuka. Ubwo binarasobanuye ngo kugira ngo umwizera wese ave mu byaha. None ni kuki uri kubona ko hubatswe urufatiro ruzatuma ugwa ahantu utashobora gukurwa n'umwana w'Imana? Nanone mu bantu bakeneye gutsindishirizwa, hariho n'abiteguye kuzaturira ibyaha iki kintu. Umuntu akavuga ati rero ariko ababonda basomera iri somo ndagira ngo muryumve neza. Hano mu kugana Yesu, abantu bakavuga bati uko biri kose ndi kubona nkeneye gukomeza inshingano nari mfite, nari umuririmbyi. Umuntu akaza ati rwose bene data ari naragiye mu byaha mbatererana mu nshingano, none ndagarutse ngo twongere dufatanye. Yazinutswe icyaha cyangwa kumbuye inshingano? Hano baravuze ngo utazi kuzinuka ibyaha. Nasubiye mu kugana Yesu ku ipaji ya 28, baravuze ngo umunyabyaha ntakwiriye kubikora atabyitayeho. Utazi kuzinuka ibyaha icyo ari cyo ntakwiriye kubihatirwa. Reka nze mbabwire, bantu basanga abanyabyaha n'abafite inshuti z'abanyabyaha, iri somo muryiteho. Igihe Natani yasangaga Dawidi, yamuciriye amarenga, arangije aramubwira ngo uwo muntu ni wowe. Ntabwo yigeze amubwira ngo none ngo ubwo urabikora utya ngo ubikora utya. Ubwo bucuti busigaye buriho n'ibyaha. Umuntu ntiyizinutswe, nawe warangiza ukamusanga ngo rwose mwene data ngo uri kumva nawe ngo kugira ngo uhere inyuma ngo rwose ngo shobora ngo ugende ubivuge rwose ngo nuko gukemura ikibazo. Ntabwo abagikemuye ahubwo aragiteje, kandi nawe uragiteje kuko utanze umuti utakize. Ariko uzi kugira ngo umuntu aba arwaye kanseri itaragafata ingingo zose, wange ko bamubaga
nurangiza umubwira ngo urasigaho umuti uvura uruheri, uramukijije uramwishe. Uko niko abantu bameze, bajya kubwira umuntu ngo genda ubirangize, ubivuze ngo birangire. Nawe baguhenze ubwo bakubwiye ngo genda ubivuge gusa ubirangize, nyamara kandi hari inzira wakagombye kunyuramo. Hano baravuze ngo kwibura ibyaha utazi kuzinuka ibyaha icyo ari cyo ntakwiriye kubihatirwa. Kwibura ibyaha ubikoze ubikuye ku mutima koko bikubera inzira kugeza ku mana y'imbabazi zitagira akagero. Umunyezaburi aravuga ati Uwiteka aba hafi y'abafite imitima imenetse kandi akiza abafite imitima ishenjaguwe. Ugiye kubivuga kugira ngo akemure ikibazo, ubwo umutima washenjaguwe, none Imana izamukiza ite? Kwibura k'ukuri kuraromboreza kukemera ibyaha nk'uko biri ntigukikira. Kwibura ibyaha k'ukuri kuraromboreza kukemera ibyaha nk'uko biri ntigukikira. Hariho ibyaha byabwirwa Imana gusa, hariho ibindi bikwiriye kubwirwa ababigiriwe. Niba ari ibyaha byakorewe ku mugaragaro bikwiriye kuvugwa ku mugaragaro, nyamara kwibura ibyaha kose gukwiriye kwerura ntigukikire. Ikintu cyose kikavugwa nk'uko kiri, icyaha cyose kikaturwa mu izina. Ninde wakora icyaha akaberwa izina ryacyo? Noneho hari ibyaha bigomba kubwirwa Imana. Ni ibyaha wakoze bikaba bizwi nawe mu mutima wawe wenyine, nta muntu mu isi wundi ubizi. Ibyo uragenda ugapfukama ukabibwira Imana. Hakagira ubicurika ngo aze hano mu iteraniro ari kuvuga ngo nifuje umugore wa runaka, abateje ibyaha uwo nguwo, mbese abagiye kwivuza ariko atanyuze mu nzira zateganijwe. Niba ari ibyaha byakorewe abantu, ugomba kugenda ukabibwira uwo muntu. Niba ari icyaha cyakorewe umuntu ku giti cye, ugomba kukigenda ukakibwira uwo muntu. Ariko niba ari ibyaha byakorewe ku mugaragaro, bigomba kwaturwa ku mugaragaro. Ubwo niba ari byakorewe ku mugaragaro bivugirwa mu iteraniro, nk'uko uwitwa Yobu yavuze ngo ntabwo nigeze ntinya iteraniro rinini. Hano mu kuri kweza ku ipaji ya 74 haranditse hati hariho kwatura Imana yategetse ko kugomba gukorwa hagati y'umuntu n'undi. Niba waracumuye kuri mwene se ukoresheje amagambo cyangwa ibikorwa, ugomba kubanza kwiyuzuza nawe kugira ngo amasengesho yawe abone uko yemerwa imbere y'Imana. Aturira abo wahemukiye, usubize iby'abandi, maze wera imbuto zikwiriye abihanye. Niba hari uwumva afitiye mwene se urwango n'uburakari cyangwa ubugome, namusange wenyine biherereye amwaturira icyaha cye kandi amusaba imbabazi. Hariho kwatura Imana yategetse ko kugomba gukorwa hagati y'umuntu n'undi. Niba waracumuye kuri mwene se ukoresheje amagambo cyangwa ibikorwa, ugomba kubanza kwiyuzuza nawe kugira ngo amasengesho yawe abone uko yemerwa imbere y'Imana. Aturira abo wahemukiye, usubize iby'abandi, maze wera imbuto zikwiriye abihanye. Niba hari uwumva afitiye mwene se urwango n'uburakari cyangwa ubugome, namusange wenyine biherereye amwaturira icyaha cye kandi amusaba imbabazi. Iri ndagira ngo rirumvikana. Kabiri, niba hari uwo twavuzeho ibitari byo nubwo byaba bitaduturutseho, iri ryo ndagira ngo abanegura baritega amatwi neza. Niba hari uwo twavuzeho ibitari byo nubwo byaba bitaduturutseho, niba twaragoretse ibyo yavuze, niba twarahindanije izina rye mu buryo ubwo ari bwo bwose, tugomba gusanga abo twamuganiye maze tukabibura ibyo twamuharabitse byose.
icyo ndumva ari ikizami. Utizinutswe, utizeye, utizinutswe, utihanye ntiwabishobora. Uzi kugenda urabwira umuntu ngo burya bya bindi nakubwiraga kuri runaka, umuriro gwarakuzimiye uri kubivuga, ukamubwira ngo burya narindi kubeshya. Kabiri, bitaduturutse burya nari nabivuze ariko nta perereza nakoze, namenye ko atari byo. Hano bati nibikorwa vuba urugi rw'imbabazi rutarakingwa, mutarakererwa gukemura ibibi byanyu bikitwa uyu munsi, kandi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire imitima. Ubwo none ndakeka ko ucyumvira ijambo, ubwo amazimwe wari warateje yakemure vuba urugi rutarakingwa. Izere ko ibibazo by'amazimwe birarangiye, yo gusubira ko wabimuharabitseho, nawe ugenda umusaba imbabazi ko wamusebeje, ikibazo kimanza kibe kirangiye. Mu magambo aboneka mu bifuzwe byose mu cyigisho kivuga indi nshuro ku nkengero y'ikiyaga, batubwiramo iri jambo ndibuze gusoma nyuma nkajya kuri za ngingo ebyiri ziheruka, kuko igoye cyane yari iyi ngiyi. Uwitwa Petero yakoze icyaha kandi agikorera umukiza we, ariko amaze kugikora Yesu akenera kumugarura mu bushyo kandi kumugarura ngo abe umukozi w'Imana. Tubwirwa aya magambo muri iki cyigisho indi nshuro ku nkengero y'ikiyaga. Haratubwira ku ipaje yaho ya 692 hati Kristo yashakaga kuba irindi somo rireba Petero by'umwihariko mu kuyakana umwigisha we mu buryo buteye isoni. Petero yivuguruje ku nshingano yari yiyemeje, yasuzuguje Kristo atakaza n'icyizere cya bagenzi be. Abigishwa batekereje ko atazongera kugaruka mu mwanya yari afite muri bo, nawe ubwe yumvaga ko yaretse ibyo yari yiyemeje. Mbere yo guhamagarwa mu murimo w'intumwa yagomba gutanga ubuhamya bwo kwihana. Bitari byo, icyaha cye nubwo cyari cyaramurishije cyari kuba gicogoje uruhare rwe nk'umukozi wa Kristo. Umucunguzi yamuhaye umwanya wo kugarura icyizere cya bene se no gukuraho mu buryo bwose bushoboka isoni yari yakojeje ubutumwa. Ni igihe Yesu yamubazaga ngo Petero mwene Yona urankunda, nk'uko yari yamwihakanye inshuro 3, byabaye ngombwa ko anahamya ko amugarukiye inshuro 3 kandi abikorera mu ruhame. Ibi bikubiyemo isomo ku bigishwa bose ba Kristo. Ubutumwa ntibugirana na rimwe umushyikirano n'ikibi, ntibushobora kubabarira icyaha. Icyaha cyakorewe mu ibanga kigomba kwihanwa mu ibanga imbere y'Imana, ariko icyaha cyakorewe mu ruhame gisabwa kwihanirwa mu ruhame. Iyo umwigishwa acumuye abakojeje Kristo isoni bikabije. Satani arabyishimira n'imitima idakomeye ibibona mwibuye risitaza. Mu gutanga ubuhamya bwo kwihana, umwigishwa abahanaguye igisebo kuko ari we byareba. Noneho ikibazo kuri iyi ngingo ni ukwibaza ngo mbese none uyu munsi ko hari abantu bakora ibyaha, niba ari umugabo akabiherereza ku mugore, niba ari umugore akabihereza ku mugabo, abana bakabihereza ku babyeyi, ababyeyi bakabiherereza ku bana. Reka ndasoma amagambo 2 gusa yerekana ko nta muntu ufite uburenganzira bumwemerera kugira urwitwazo rwo gukora icyaha. Ndasoma muri iki gitabo ku ipaji ya 255. Hano baratubwirira ijambo ngo uwifuzwa ibihe byose icyiza Imana yifuriza abana bayo gisumbye cyane cy'abana b'abantu bibwira, nuko namwe mube mukiranutse nk'uko so mu ijuru akiranuka. Iri teko rikubiyemo isezerano.
inama y'agakiza yo gucungura umuntu itegura kubaturwa kwacu tukavanwa burundu mu maboko ya Satani. Kristo yirukana icyaha mu mutima wemera guhinduka by'ukuri. Yazanwe no kumaraho imirimo y'umwanzi Satani, kandi Yesu yateganije ko umwuka werahabwa umutima wose wihana ngo awurinde icyaha. Nta kigeragezo na kimwe kigomba gutanga urwitwazo rwo gucumura. Ababyeyi ndabaramukije. Ntabwo abana ari bo batuma ukora ibyaha. Ntabwo abagore badatunganye nibo batuma abagabo bacumura. Ntabwo ababyeyi ari bo bacumuza abana. Umva, nta na mwene so wagucumuje. Ahubwo hano baratubwiye ngo nta kigeragezo na kimwe kigomba gutanga urwitwazo rwo gucumura. Satani acinya akadiho iyo yumvise abavuga ko ari abigishwa ba Kristo bashaka impamvu yo gusobanura igitera kamere yabo mbi. Wari abantu bamaze gufata umwanzuro uvuga ngo nje bigenze gutya nta kundi nabigenza nakora icyaha. Satani yamaze gucinya akadiho uko niko azabihozaho. Ugomba guhitamo ibintu bibiri: kwizera umwana w'Imana ko bishoboka gutsinda, cyangwa se nturuhe urakomeza urugendo. Ariko amahirwe yawe aracyariho. Uyu munsi ufite uburenganzira buhindukira kandi ukabwira Satani ngo ibyo nshuka simbyemeye. Icyatumye Yesu aza mu isi kugira ngo mfire kwari uko ibi ntari mbishoboye, none yarabonetse azabinshoboza. Hano bati uko niko umuntu yibona yacumuye, nta rwitwazo rwo gukora icyaha. Ariko hari igihe umuntu avuga ngo ntabwo uri kwihana. Hari igihe umuntu avuga ngo none ngo umva ngo nyine ngo yarantutse ngo nanjye numva ngo kwihangana, ngo nawe ukumva ngo umuntu agututse ngo nango kwihangana ngo igitutsi kimeze gutyo. Hoya, ibyo bagutuka byose byageze ku mwana w'Imana. Hariho n'umuntu nigeze kumva aravuga ngo mva rero ngo yancumuyeho ngo ndamubabariye ngo ariko ngo azabiwe nanjye nzabiwaye. Aho uraruzi kubona umuntu agukorera icyaha ukumva n'umuramutse, nabyo bitazagushobokera. Cyangwa yagusaba imbabazi ukumva utazimuha, ahubwo ukavuga ngo yarabiremereje cyane. Ukuvuze ngo biraremeye, bikagaragara nkaho uramutse umubabariye. Sereka mbaza, uramutse buriya ku bantu babigerageje, iyo unyuze ku muntu wita umwanzi wawe ntumusuhuze, wowe ugendana amahoro. Ariko no kutababarirana ni icyaha kibi. Wari uzi ko umuntu mufitanye ikibazo ntumubabarire ajya kunyuraho hari ibyo yibereyemo atagusuhuza, aho kugira ngo usigare uravuga uti buriya ni ibitekerezo byinshi yagize, ahubwo ugasigara uri guca urubanza ngo ubwo nta niya mpamvu. Reka mbaza, ninde bitari byabaho ngo abari kugenda nagera mu mayira abiri yibuka amaze kurenga metero 10 yataye inzira yarari bunyure bitewe n'ibyo arimo? Aho no kuvugira kuri za telefone byaziye usiga uribagirwa aho wari ugeze. Ariko si ibyo byonyine, umuntu umwe ari kumbwira ati sigaye ndibagirwa ari umubyeyi kugeza ubwo nshigatiye umwana mbaza ngo yemwe bana ngo wa mwana wanje ari hehe. None nawe nakunyuraho hari ibyo yibereyemo usigare wirije umunsi wose ukambije impamvu uri kubitekerezaho ngo nakabikenga yemwe ngo umuntu ananyureho atamvugisha ngo ubwo ni ya mpamvu. Hano rero baratubwiye ngo nta rwitwazo rwo gukora icyaha. Imibereho yejejwe ubuzima bumeze nk'ubwa Kristo bishobora guhabwa umwana w'Imana wese wihana kandi wizera. Noneho burya uje uravuga uti icyo nabuze ni imbaraga zo muri Yesu ndatsindwa,
ariko impamvu nyirabayazana w'icyaha ni icyaha kindimo, ukongere kubyitirira abandi. Ndasoma muri aka gatabo ku ipaje yaho ya 5 n'iya 6, ndasoma haya magambo kitwa bungeri ni muragire. Ndasomaho iri jambo, reka nisome ku ya 6 n'iya 7 mu mbabarire. Haravuze ngo nta kigeragezo, imbaraga zihwanye n'ikigeragezo kikujeho data, imbaraga zihwanye n'ikigeragezo kikujeho. Hariho n'abantu bajya bavuga ngo harandi wahatura ngo uzakiranuke. Reka mbabwire, niba uri umuntu w'umukristo bakaba abantu batari kuguhora, kwera kwawe ubwo kwera ni ryari? Ni umuntu wavuze ati ntabwo tuzumvikana utakinywa inzoga. Ni umukoresha wavuze ati tudasangiye tudasambanye ntabwo tuzakorera hamwe mu kazi. Ni umuturanyi wavuze ati tutajyanye mu birori bipfuye ntabwo tuzagirana ubwumvikane. Ariko none mu rugo iwawe uri umugabo, uri umugore, uri umwana, ntibakwiyumvamo. Uzareba impamvu batakwiyumvamo. Ineza y'umuntu nimutera gukunda. Abaturanyi bawe, umuntu witwa umukristo ntakabeshe ngo impamvu bari kumwanga ngo nuko ngo afite iterambere. Ntihakagire n'ubeshya ngo bamwangira ubukene. Ubwo wabaye umukene ugira n'ishyari, ugira n'igomo. Ubaye umukire ubu mugugu cyangwa ukumakuma twose n'utwaba baturanyi. Bazakuziza kimwe, uzaba ufite igihamya kiri kuvuga ngo dore kwera banziza. Kandi ko bavuze mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ngo aho bahereye umwami wanjye nanjye niho bazampera. Nawe bazaguhera aho honyine. Kubw'imirimo myiza bavuge ngo ntitugutere iki. Ariko se none utabeshye babura imirimo mibi bari kugushinja yatumye ubaruvumwa kandi witwa uw'Imana. Ariko uzi kugira ngo witwe umukristo abantu bavuge ngo ntabwo twaje gusengera hariya, dufitanye ikibazo na runaka. Icyo wananiwe gukuramo. Inyandiko hano mu bifuzwe byose irakubwira ngo ishyaka ryose wagira n'ubwo waba uri umuririmbyi, n'ubwo waba intumwa ikajya mu mahanga, uzaba uri gukorera inyuma ya zero. Kandi baratubwiye ejo batwigisha ngo icyigisho kivuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo n'ibindi byose muzabyongerwa, ngo hari igihe umuntu we atirirwa atera intambwe ngo agire na kimwe akorera Imana ngo Imana imwongerereho, ahubwo akaguma kuri zero. Mbese zero niyongeraho amazero 100 bizabyara iki? Ariko nibura wagize rimwe hakiyongeraho zero hagira ikivukamo. Hano rero baratubwiye ngo data wo mu ijuru apima uburemere bwa buri kigeragezo mbere yuko yemera ko kigera ku mwizera. Yita ku miterere n'imbaraga byugiye kugerwaho n'isuzuma n'igeragezwa ry'Imana, kandi ntiyigera namba yemera ko ibishuko byarusha imbaraga ubushobozi buhangana nabyo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iyo umutima uneshejwe ugatsindwa, ntawe ukwiriye kubigereka ku Mana ngo avuge ko yananiwe gutanga imbaraga y'ubuntu. Ahubwo nyir'ukugeragezwa niuba atabaye maso ngo asengane kwizera, asaba ubufasha, yishyuza ubufasha Imana imubikiye ku bwinshi mu bubiko bwayo. Ubwo noneho umugabo si wabaye ikigusha, umugore si wabaye ikigusha, abana si wabaye ikigusha, n'abaturanyi si bo babaye ikigusha, ahubwo ni uko wiyengagije ubutabazi bukomoka ku Mana. Ntabwo Imana yemeye ko biba itazi imbaraga zabo uko zingana. Ntakagire n'uvuga ngo birarenze, ahubwo Imana yatanze ibihwanye n'ubushobozi bwawe. Uko bamwe bajya bikorera 100 ariko abandi bakwikora 20 bakaniha. Hari igihe rero Imana iba yaraguhaye 10, ubwo ibyo 10 byanga bikunda izi uko izo mbaraga zo kwikorera 10 zifite. Niba rero iguhaye 100, icyangombwa ni ukubona imbaraga. Ntihakagire umuntu usaba kurindwa kugeragezwa, ahubwo azasabe guhabwa imbaraga zitsinda. Hano haratubwira hati Kristo ntiyigera atererana umwizera ku isaha y'urugamba
umwizera niwe ugomba kwishyuza gusohorezwa isezerano maze agahangana n'umwanzi mu izina ry'Uwiteka, kandi ntazigera atsindwa na gato. Ndagira ngo nigire imbere aho njya gusoreza. Iyo umuntu amaze kugera kuri urugamba akaba amaze kwatura ibyaha bye, baratubwiye ngo arababarirwa, kandi muri Yohana urwa mbere igice cya mbere umurongo wa 9 bakatubwira ngo niyo kwizerwa ikiranukira kutubabarira, ntibigarukiraho, ikatwezaho no gukiranirwa kose. Iyo imaze kukweza rero habaho guhinduka, habaho kwera imbuto. Ndasoma aya magambo ku ipaji ya 330 y'Intambara Ikomeye, hatubwira aho aya magambo aravuga ngo ahantu hose ijambo ry'Imana ryagiye ribwirizwa mu buryo butunganye, umusaruro wagiye ukurikiraho wahamije ko rikomoka ku Mana, nk'uko Imana yajyanaga n'ubutumwa bwabwirizwaga n'abagaragu bayo, kandi iryo jambo ryabaga rifite imbaraga. Abanyabyaha bumvaga bakozwe ku mitima. Umucyo umurikira umuntu wese waje mu isi, urasira hihisheho mu mitima y'abantu, maze ibihishwe byakorerwaga mu mwijima bishyirwa ahagaragara. Bumvise batsinzwe mu ntekerezo zabo no mu mitima yabo, bemejwe ibyerekeye icyaha, ubutungane ndetse n'urubanza ruzaza. Basobanukiwe ubutungane bwa Yehova, maze batinyishwa no kuzahagarara imbere y'irondora imitima, kandi bahamwa n'icyaha ndetse banduye, batakanya akababaro kenshi bati ninde wangize uyu mubiri wigaruriwe n'urupfu. Nuko ubwo bahishurirwaga umusaraba w'i Karuvari n'igitambo kitagerwa cyatangiwe ibyaha by'abantu, basanze ko nta kindi gishobora kuba gihagije ngo gikureho ibicumuro byabo keretse ibyo Kristo yakoze. Icyo cyonyine nicyo gishobora kunga umuntu n'Imana. Bemeye ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, bafite kwizera kandi bicishije bugufi kubw'amaraso ya Yesu, bababariwe ibyaha byose bakoze. Abo bantu beza imbuto zikwiriye abihana, beza imbuto zikwiriye, barizeye maze barabatizwa, bazukira kugendera mu bugingo bushya, bahinduka ibiremwa bishya muri Kristo Yesu, bagera ikirenge muke, bagaragaraho imico ye, kandi bariyeza nk'uko nawe yera. Ibyo bangaga kera noneho barabikunze, kandi ibyo bakundaga barabyanga. Abibone n'abirarira bahindutse abagwaneza, n'abafite imitima yicisha bugufi. Abapfapfa n'abirasi bahindutse abantu b'abanyamakenga n'abitonda. Abasuzugura ibyo kwizera bahindutse abantu bubaha. Abasinzi bahinduka abantu birinda. Ubwo abantu nibahinduka by'ukuri, ntabwo tuzongera kubona umugorozi uri mu kabari ko muri iki gihe uri kunywa igitubura kibisi n'isukari mbisi. Ibyo mvuze murabyumvise. Abasinzi bahindutse abagenza bate? Abirinda. Hano barangije baravuga bati, kandi abahehesi baba abantu birinda. Ibigezweho by'isi bitagira umumaro byararetswe. Abakristo ntibabaye bagiharanira umurimbo w'inyuma nko kuboha imisatsi, kwambara ibyakozwe mu izahabu cyangwa se imyambaro y'akarusho, ahubwo umurimbo w'imbere mu mutima, umurimbo udasaza w'ubugwaneza n'amahoro, ufite agaciro gakomeye ku Mana. Uwo baharaniye n'uwo nguwo. Njya abwira abantu nkababwira ntese hari ingero nyinshi. Abantu babwirwa gushakisha gukiranuka, bakabyingingirwa igihe kirekire bikananirana. Ariko ndagira ngo abantu bashaka ubwiza bunyuranye n'uko Imana yavuze, bakemeza kubutangira n'amafaranga. Imico myiza, ndatanga urugero rw'umuntu umwe, nawe n'uwari warahindutse. Ni umukobwa witwaga Rebeka, witanze akemeza kuvomera umuntu yari atazi, akemeza kujya kumucumbikira, yewe akavuga ati
n'amatungo yawe tuyafitiye ibyo kurya, n'abantu bawe tubafitiye ibyo kurya. ubwo bugira neza bwe bugatuma ahitwamo kujya kuba umufasha w'igikomangoma Isaka. ariko uyu munsi abakobwa benshi baratubwiye ntibabaye bagiharanira umurimbo w'inyuma. iyo babwiye kureka amavuta yangiza n'imisatsi yabo, mwabipfa. ariko njye nigeze kubaza abakobwa ndavuga nti yemwe mwabakobwa mwe cyangwa namwe mwabasore, ninjye musore wigeze kujya kurambagiza akareba umusatsi nashyire hejuru? niko ari gutuma abakobwa benshi banduranya n'ubutumwa bwiza, kandi ngo bari gushaka ubwiza, kandi iyo bashaka ubwiza bakabushakira n'aho atazareba. abakobwa murabe mubibonye, habuze umusore n'umwe wigeze kureba umusatsi yabera. ubwo rero abahindutse ntabwo baharanira umurimbo wa hehe, ahubwo ineza y'umuntu nimutera gukundwa. aho ndangirije ni ahangaha. batubwiye muri cya gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya 3, ndasomera ijambo. ni ubuyobe bwaje mu gutsindishirizwa cyangwa se Satani yashyizemo. uho ndayasoma nihuta ntabwo nyatindaho cyane. baratubwira ngo 3:7 amaso y'abombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa, bidodera ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. ubu buyobe buriho muri iyi minsi ndetse burakomeye cyane. nyamara abantu bazirikana iki ngiki, ngo iyi yari inzira bashatse. nubwo bari bambaye ubusa, bari bashatse inzira yatuma bo ubwabo bagize icyo bakora kugira ngo bahagarare imbere y'Imana. ariko ishyano ryaguye. ku murongo wa 8 haratubwira ngo igihe Imana yari ije, harya Adamu yaravuze ngo numvise imirindi yawe ntinyishwa nuko nambaye ibicocero. ahubwo ntinyishwa nuko nambaye iki? ubwo abantu bose bashobora gukenera umuti wo gukiza ibyaha byabo, ariko atari amaraso ya Yesu. imbere y'Imana ntabwo bazavuga ngo turi imbere yawe kuko twakoze ibi, ahubwo bazavuga ngo duhunze imbere yawe kuko twambaye ubusa. iki ndagitangaho ingero. hari abantu bamwe biteze ko ibyaha byabo bizababarirwa kubera batanze amaturo menshi. abo baribeshya. hariho abiteze ko bazaba bakiranutsi kubera baririmbye. abo nabo bari kubeshya. hariho abavuga ko cyangwa bibwira ko bazaba ari abakiranutsi igihe babwirije n'igihe bagiye mu ibwirizabutumwa. none se ntabo mujya mubona muri guhatana nabo, muri kumwinginga ngo banzukiye muri bibazo ubone uje kubwiriza, banzukiye muri bibazo ubone kuririmba? mbese ubwo abari kugira ngo ajye kuririmbira nde kandi afitanye ikibazo n'Imana yakagombye guhimbaza? ibi nibyo biri hanze. hariho abantu bavuze bati twatsindishirijwe n'umuntu kubwo kwizera ntitugitwarwa n'iki. bati umuririmbyi wakerewe ni 200. uwakerewe yakoze icyaha, aho kugira ngo ikurwaho n'amaraso, ahubwo ikurwaho n'amafaranga angahe? ndasoma iri jambo ari naryo nza kurangirizaho ryo mu kugana Yesu, ryerekana ubwo buyobe. hano baratubwira ngo ubuyobe bwa mbere ni umuntu ugerageza, ku ipaji ya 44, ugerageza kwiboneresha imirimo yakora yo gukomeza amategeko, uwagerageza ikidashoboka. icyo umuntu yakora cyose adafite Kristo cyanduzwa no kwikanyiza n'ibyaha.
ubuntu bwa Kristo bwonyine nibwo bubasha kutuboneza kubwo kwizera. Ubuyobe bwa kabiri ntibuhuye n'ubwo, ni ukwibwira yuko iyo umuntu yizeye Kristo bimukuraho gukomeza amategeko y'Imana, ngo kwizera konyine niko kudutera kugabirwa ubuntu bwa Kristo, kandi ngo imirimo yacu ntigira ihuriro no gucungurwa kwacu. Nyamara mumenye yuko kumvira Imana atari ugusohoza ibigaragara gusa, ahubwo ni ukwikorana urukundo. Amategeko y'Imana yigaragaza ukwiri, niyo shingiro ry'urukundo, nicyo gituma ariyo rufatiro rw'ingoma yayo mu ijuru no mu isi. Iyi mitima yacu ihindutse mishya, igahuza n'iby'Imana ishaka, kandi iyo urukundo rwayo rwashoye imizi mu mitima yacu, se twabuzwa n'iki gukomeza amategeko y'Imana? Noneho nk'uko twabibonye, iyi shingiro ry'urukundo rimaze gushora imizi mu mutima, umuntu nawe amaze guhinduka mushya afite ishusho y'iyamuremye, nibwo ibyasezeranijwe by'isezerano rishya bisohora ari by'ibi ngo nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika. Maze amategeko yabanditswe mu mitima ntiyahindura ubugingo. Mbese amategeko yabanditswe mu mitima ntiyahindura ubugingo? Kumvira ariko gusohoza iby'urukundo ni ikimenyetso cy'ukuri cy'ubuyoboke. Nicyo gituma ibyanditswe bivuga biti gukunda Imana nuko twitondera amategeko yayo. Uvuga ko muzi ntitondera amategeko ye ni umubeshyi, ukuri ntikuri muri. Noneho ndagira ngo tugarukira aha ijambo twaganiraga ryatubwiraga ngo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Umuntu atsindishirizwa kuko yatsinzwe, kandi atsindwa kuko yanyuranyije n'ibyo amategeko y'Imana asaba. Nta yindi nzira yo gutsindishirizwa keretse kwizera amaraso ya Yesu, kandi ugomba kuba wamenye urwo rukundo wahemukiye, ukizinukwa, ukihana, ukatura ibyaha byawe unyuze muri iyo nzira. Batubwiye ngo impamvu imwe rukumbi yatuma tutababarirwa by'ukuri nuko twakwanga kunyura inzira Imana yavuze ariyo ijambo ry'Imana, kuko ariyo yerekana inzira nziza ya ngombwa uyu muntu anyuramo yicuza. Hirya yo kwicuza uzera imbuto zikwiriye abihanye, uzahinduka. Niba utarahindutse ni ukuvuga ko utihanye, umuti wanyoye ntabwo wakoze, biragusaba gushaka uwo mwimerere wakoresheje n'umuhimbano. Reka Imana twese dufashe kugira ngo dushoboze kwakira amaraso y'umwana wayo abonerwamo agakiza, kandi twere kuba ikibazo mu bukristo bwa none, ahubwo tube igisubizo isi dukeneyeho mu izina rya Yesu. Umuntu wese waremuka gutekereza, Imana yaguhaye ubwenge buhitamo, ishira imbere yawe ubugingo n'urupfu, ikugirira inama iti